Ntekereza ko iyo wagiye muri ziriya nzira nyine umuntu wese aba yakubonye. Rero hari ukuntu twanywaga tugasinda, twasinda ugasanga umuntu mwajyanye mu rugo akoze ibyo yikoreye, hanyuma wowe ugasigara muri bwa businzi bwawe ukaza gusanga umuntu yagiye bikarangira. Ubuyobozi noneho no muri mwuga hari abantu bamburwamo bitewe E, n'uko babahombeye. ye barahari cyane. Gusa reka nshaka nkwibarize gatoya, abagabo batatu mu ijoro wabipeveraga gute cyangwa wabashoboraga gute bose ku buryo umwe avaho undi ajyaho undi avaho undi ajyaho? Mu ntege zacu nyine biba bigoranye, ariko ubundi twe twari dufite ibyo dukoresha. Niga kunywa inzoga nabyize niga n'urumogi. Ni ukuvuga ngo nanyweye inzoga nywa n'itabi. Iyo rero wanywaga iryo tabi byahitaga bituma wumva ugize izindi mbaraga, nyine ukumva ufite morale. Wangu iyo wahuraga n'umwe wabaga wazizengeye, nyine wahura n'uwa kabiri ukaba wazizengeye, wenda uwa gatatu nubwo wabaga umaze kuzana agasamusa uvuga uti ahari uyu we namureba nkamumenya, kuko biriya bintu bisaba imbaraga nyinshi kandi bisaba kuba ufite ingufu. Ndashaka nkwibaze rero, akazi k'uburaya wakamazemo nk'imyaka ingana gute? Kamazemo igihe kuko urumva natangiye mfite 19, ariko ntabwo ab'iwacu bari bazi ibintu mbamo, nta n'ubwo mwene mama yari azi ibyo mbamo, kuko njyewe icyari cyanzanye si uko wenda numvaga nshaka kubikora, ahubwo numvaga nshaka ko mwene mama yaziga akarangiza, mbese bwari uburyo bwo guhiga ubuzima. Rero nakamaze nshobora kuba narakamazemo ndumva 19 20, nakamazemo imyaka igera muri 6. Tongere tubahe ikaze bakunzi bacu ba Musana TV aho waba uherereye hose, reka tunabifurize amahoro y'Imana bitewe n'isaha uraza kuri kurebera kino kiganiro. Nk'uko mubibona kuri kamera za Musana TV turi kumwe n'umumama. Mama watangira wibwira abakunzi bacu ba Musana. Amazina yanjye nitwa Muhawenimana Renata, umubyeyi w'abana babiri. Mama biraza kuza gusaba ko uza kongera ku ijwi kugira ngo babashe kukumva neza. Uri umubyeyi w'abana. Mama ndashaka unganirize urugendo rw'ubuzima bwawe, ubukomyi bwawe no kugira ubyare, ubundi wari ubayemo mu buzima bumeze gute? Murakoze cyane. Ndabanza kubashimira cyangwa se no gushimira abari buri iki kiganiro ibihe tubamo nyine, cyangwa se no kuvuga ko umuntu aba yaraciye muri byinshi. Urugendo rwanjye rero rwabaye urugoranye, ariko Imana igenda ibana n'umuntu. Njyewe rero mu kuvuka kwanjye twavutse iwacu turi abana babiri, turi abakobwa gusa. Inyuma yaho rero mu gihe naje kuvukira mu mujyi wa Kigali cyangwa waje guturutse mu oya iwacu ni Gitarama, Gitarama mu karere ka Muhanga niho navukiye. Twaje rero kuvuka turi aba bana babiri, nyuma haza kubaho ibibazo byabaye muri iki gihugu nta muntu utabizi. Ababyeyi rero tuza kubabura, tubabuze nsigarana n'umuvandimwe wanjye, mbese ubuzima bwacu turabwimenyera. Hanyuma njye kuko ari njye wari mukuru, urumva ni njye wamenyaga umuvandimwe wanjye. Twageze mu gihe cyo gutangira ishuri, ariko ntabwo twagize amahirwe yo kuyarangiza kuko ubuzima bwari bugoranye, imibereho yari igoye. Njyewe nagarukiye mu wa kane wa pirimeri, kuko mu gihe twarimo twiga, kubera yuko urumva nta bandi twari dufite badufata amaboko n'imiryango yari hari ntabwo yari twitayeho. Murumuna wanjye iyo nigaga igitondo yasigaraga mu rugo agahinga, nataha nkatera intabire, hanyuma nawe akajya ku ishuri. Mbese tuba muri ubwo buzima bugoranye. Nyuma yaho rero njyewe nk'umwana mukuru nza kubona ntibizashoboka, nyine nza kubona ubwo buzima ntituzabushobora. Icyo gihe ubona ko ubuzima butazashoboka rumaze kugera ku myaka ingahe? Ni ukuvuga ngo nari ndi mu mwaka wa kane, nari mfite nk'imyaka nka 13.
13 14 kuko nubundi nibyo twahingaga urumva twari abana ntago byeraga ngo tuzasarure mbese icyari kitubeshejeho kwari ukujya gusarura mu kw'abandi twibaga bwije tukagenda ujyanye agafuka ujyanye akamverope tukagenda tugasarura mu kw'abandi hanyuma tugateka ariko twagiraga ubuntu nta wadufataga batubaze ngese ibi mwakoze ni ibiki nge rero nza kubona mbona ni ibintu bigoye ngira murumuntu wanjye navuga nti rero ibintu birakomeye ntabwo twaguma muri ubu buzima kuko n'ubundi ntacyo byazatugezaho fata umwanzuro wo kujya gukora akazi akazi wagiye ukora nk'akazi kameze gute narabanje njya mu kazi ko mu rugo icyo gihe bahimbaga namusize mu nzu ari wenyine namusize wenyine arabwo wowe komeza urumva nge nari mfite 13 14 we yari afite imyaka 12 we rero yasigaye mu rugo nabwa ntabwo twese twareka ishuri ngerekanye nijya gushaka amafaranga ninzajya mbona amafaranga nzajya nkoherereza ugure ikayi ugure na peteroli yo kwigiraho ariko hari ba mama wacu hari na ba masenge gusa ntabwo bajyaga bamenya ubuzima bwacu rero bumvise ko namusize mama wacu niwe wamutwaye amutwaye nawe aragenda amufata nabi aho nari ndi mu kazi rero icyo gihe nangira kugakora bampimbaga amafaranga 800 ku kwezi ku kwezi kuko barambwiraga ngo uzarya uzanafura uzanisiga ndavuga nti nacyo n'ubundi twahingaga reka mfe kuyakorera bivuze ngo icyo gihe wari waje mu mujyi wa Kigali cyangwa wari utangiye gukorera muri Muhanga oya icyo gihe nakoreye umudamu umwe bamwita Chantal hari i Muhanga yari umuganga niwe nakoreye akajya mpemba 800 cyakora ambera nk'umubyeyi nyuma yaho rero hari ukuntu uhura n'abantu b'inshuti cyangwa se n'abakobwa b'inshuti bakagushuka bitewe n'ubuzima umuntu aba arimo bakagushuka aho rero naje kuhava nzi Kigali naje Kigali n'ubundi mbana njya kwa data wacu hari hahari ariko umugore we yanga kunyakira mbese ntiyanyiyumvamo rero nabo nza kubatoroka hari umukobwa twamenyanye hari hano mu Muhima hari umukobwa twamenyanye arambwiye ati rero akazi ukora nta kintu kazakugezaho nta n'ikintu kazakumarira ngo inonkwere ku kuntu tubayeho duhita tujyana kuba muri geto icyo gihe ufite imyaka ingahe utangira kujya kuba muri geto icyo gihe nangira kujya kuba muri geto nari mfite imyaka 19 ukimara kwinjira muri geto se wasanze ubuzima bwabo bumeze rero nkimara kwinjirayo gusa ni amateka maremare ariko nkimara kwinjirayo urumva hari ibyo nari menyereye byo kubana n'abandi bantu ariko nkihagera nasanze ubuzima bwaho bugoranye ndetse bunaruhije kuko umukobwa twabanaga akazi ke kari ako kujya gutega nijoro ariko ntabwo yari yarabimbwiye kuko numvaga nyine nawe akora akazi nk'abandi byageraga rero nimugoroba agakubitamo sitire agakubitamo urukweto rwiza yarangiza akagenda ariko igihe kimwe nkajya mukurikira kuko nubwo nari naje aho muri umuntu wanjye yari asigaye bigeze kumpamagara barambwira bati ariko se ko twumva ngo i Kigali habayo ibirara byinshi none nawe wazaba ikirara ariko natekereza ko n'ubundi batigeze batwitaho cyangwa se ngo batumenye mva n'ubundi ntacyo bimbwiye hari ijambo utubwiye ngo wajyaga umukurikira muri iryo joro bivuze nawe wari utangiye kwiga wa muntu wo burayi ni ukuvuga ngo nkihagera urumva nta muntu washoboraga kugutunga nta kintu winjiza rero naramukurikiraga nkamukurikira atabizi kuko yari yaranze kubimbwira nkamukurikira atabizi nkajya kureba nkasanga agararanye n'abagabo cyangwa se ari kumwe n'abandi bakobwa ku muhanda rero igihe kimwe aza gutaha arambwira ati rero ntabwo ibi bizavamo ikintu tujya gukora njye kukwigisha akazi si akazi ugiye kunyigisha ni akahe ataka akazi nkora urakabona kandi kwinjiza amafaranga ngiye kukakwigisha nicyo nshaka nanjye ni amafaranga cyanzanye ni amafaranga ndabyibuka ku nshuro ya mbere nahuye n'umugabo w'umutanzaniya icyo gihe mu 2015
ku myaka yawe ingaho utangira kuryamana n'umugabo bwa mbere? Ku myaka yanjye 19. Ubare n'ubwa mbere wari uryamanye n'umugabo se cyangwa n'ubundi wari waravuye imahanga warabikoze? Oya, bwari ubwa mbere. Bwari ubwa mbere. Ku myaka yanjye 19 nibwo nahuye n'uwo mu Tanzania, turaryamana ariko niwe wakwanze ubusugi bwawe? Kubera yuko nyine ntari mbimenyereye, namaze iminsi itatu ntavuga. Namaze iminsi itatu ntavuga ntaneguka, ariko ndebye amafaranga yampaye 15,000, njye nabonaga ari menshi, numvaga nyine nagafashe nkavuga ntacyo, ndagenda nivuze, hanyuma nyuma nzamenyera nanjye akazi ngakora. Nyine nakomeje gutyo, yagenda nanjye nkagenda nkajya gutega, bigera ku rwego rw'uko n'abagabo na batatu na bane na batanu twahuraga ku munsi umwe, ariko hari abo twahuraga n'amafaranga ntibayame. Kubera iki? Hari ukuntu abantu bateye nabi, kandi ntekereza ko iyo wagiye muri ziriya nzira nyine umuntu wese aba yakubonye. Rero hari ukuntu twanywaga tugasinda, twasinda ugasanga umuntu mwajyanye mu rugo akoze ibyo yikoreye, hanyuma ugasigara muri bwa businzi bwawe ukaza gusanga umuntu yagiye bikarangira. Ubuyobozi none no muri amwuga hari abantu bamburwamo bitewe n'uko babanza? Barahari cyane. Gusereka nshaka nkwibarize gatoya, abagabo batatu mu ijoro wabipeveraga gute cyangwa wabashoboraga gute boze ku buryo umwe avaho ndajyaho ndavaho ndajyaho? Mu ntege zacu nyine biba bigoranye, ariko ubundi twe twari dufite ibyo dukoresha. Niga kunywa inzoga nabyize niga n'urumogi. Ni ukuvuga ngo nanyweye inzoga nywa n'itabi. Iyo rero wanywaga iryo tabi byahitaga bituma wumva ugize izindi mbaraga, nyine ukumva ufite morale. Uwanga iyo wahuraga n'umwe wabaga wazizengeye nyine, wahura n'uwa kabiri ukaba wazizengeye, wenda uwa gatatu nubwo wabaga umaze kuzana agasamusa uvuga uti ahari uyiwe namureba nkamumenya. Kuko biriya bintu bisaba imbaraga nyinshi kandi bisaba kuba ufite ingufu. Rero kuko njyewe aribwo nari nkibitangira, ari nabwo nari nkibijyamo, byansabaga kunywa ibyo biyobyabwenge. Umugabo wa gatatu niwe wabaga wakumva yuko ko wabasha kwibuka? Ndashaka nkwibaruze rero, akazi k'uburaya wakamazemo nk'imyaka ingana gute? Kamazemo igihe kuko urumva natangiye mfite 19, ariko ntabwo ab'iwacu bari bazi ibintu mbamo, nta n'ubwo mwene mama yari azi ibyo mbamo, kuko njyewe icyari cyanzanye si uko wenda numvaga nshaka kubikora, ahubwo numvaga nshaka ko mwene mama yaziga akarangiza, mbese bwari uburyo bwo guhiga ubuzima. Rero nakamaze, nshobora kuba narakamazemo ndumva 19-20, nakamazemo imyaka igera muri 6. Umwana wa mbere wawe wamubyariye mu Buraya? Oya, mu Buraya nta mwana nabyariyemo. Wakoreshaga se irihe banga kugira ngo utaza gusama? Ntabwo nzi ukuntu byagendaga, nta n'ubwo nzi uko byakorwaga. Oya, ntabwo nakubwira ngo byagenze gutya, nta n'ubwo nakubwira ngo habaye iki ngiki, nta n'ubwo nigeze njya no muri bona pozazi ndi bajyamo. Oya, sinzi ukuntu Imana yabyikoreraga yo yonyine, kuko najyaga numva ngo barasama, kuko n'uwo mukobwa twabanaga we yajyaga zisama akanazikuramo, ariko nareba ububabare yagize nkumva mfite agahinda guta umuntu akuramo inda. Rero ntabwo nzi ukuntu Imana yabikoze, nta mwana n'umwe nigeze mbyariramo. Nta ndwara ushobora kuba warakuyemo mu zandura mu mibonano mpuzabitsina? Oya, Imana yabanye nanjye. Ubuzima bwawe rero mu Buraya bukomeza? Ni ukuvuga ngo twakomeje gutyo, noneho hajya haza abagabo nareba mwavuganye n'umuntu 15 yaguye 10 agashaka no kugukubita, ntangira kugenda numva ncitse intege, ntangira kugenda numva umubabaro, kuko twajyaga tugenda no mu bikamyo tukajya Tanzania turi kumwe n'abagabo, tukagenda mu bikamyo n'Ubugande tukagerayo turi kumwe n'abagabo. Ubwo se mwabaga muri bikamyo muri kugenda no ku manywa mwagendaga murongora nanda n'ijoro mukagenda murongora cyane? Ubundi byasabaga ko tugendana itabi ryacu.
ukagenda ufite tabi. Ubwo kuva hano ujya nka Tanzania wagendanaga n'abagabo bangana babiri umwaka hano ndajyaho. Ubwo se icyo gihe mwabaga mwumvikanye nta mafaranga angahe kugira ava hano mu Rwanda ujye Tanzania muzongera umugarukane nanone muri iyo kanya? Bene kuvuga ngo iyo twavaga hano nk'uyu munsi byaterwaga n'igihe tuzamara. Rijya kubwiraga ati tugiye kujyana, nitunagera aho tuzaruhukira tuzaba turi kumwe, hanyuma nzaguha 100,000 cyangwa 200,000. Waba ubyemera ukavuga uti nta kibazo, waba ubyanga ukavuga uti ntabwo mbyemera, akishakira undi. We ayo mafaranga waba warayakoreye nk'inshuro zingahe? Wagiye nko mu makamyo nk'inshuro zingahe? Nagiye mu makamyo nk'inshuro 5. Ariko amenshi bahamaga yabaga ari 150,000 cyangwa 100,000 gutyo. Kuko nyine nari nyimeze nk'aho ngira umwana nyine, mbese nari ntaragira ubucakura bwinshi. None se ndashaka nkwibarize, wagendaga mwaryamaniragaho mu modoka muri ka gatebe k'inyuma cyangwa aho ngaho imbere? Hari ibimodoka bigiramo uburiri abantu bihengekamo. Kandi rega iyo ushaka n'amafaranga na biriya bintu baba bapakiye wanabiryamo, ariko amafaranga ukayabona. Twicyo twabaga dushaka yari amafaranga, nta kindi twabaga dukeneye. Nawe muri mu rugendo si bwo kurya, ninde wishyuraga kurya? Ibintu byose byabaga ari ibyo. Ubuzima bukomeza gutera? Ubuzima rero nyine bwakomeje gutyo muri ubwo buraya. Ariko hanyuma ikintu cyaje kumbabaza, kubera ko n'ubundi nari mburimo nishakira ubuzima n'umva nshaka kuzabona amafaranga menshi, hanyuma nkazatera n'imbere, hanyuma nkazagera kure. Hanyuma kandi nkumva nshaka ko na murumuna wanjye byibura n'ubwo ndi gukora ubwo buraya aziga amashuri ye akayarangiza byibura akazandengera ku kindi gihe. Rero yaje kurivamo, arivamo atarirangije, ageze mu wa gatatu wa secondaire. Akirivamo rero mpita numva ubuzima ndabwanze, numva n'ibintu byose ndabyanze, noneho rero njya nakora uburaya neza. Njya nabikora neza, ariko n'ubundi ubwo nakoreraga ntabyabivuyemo, ubu ngiye kubikora hanyuma kuri finale ninshake nzapfa. Nakomeje gutyo. Washe kubwira murumuna wawe se ko umwuga ukora ari uburaya cyangwa wajya kumufasha? Oya, ntabwo nabimubwiraga. Kuko iyo mbimubwira arumva turi babiri, twasigaye turi babiri. Iyo mbimubwira kugira ikibazo gikomeye. Ariko kubera ko we akiva mu ishuri yigeze kujya gusenga, agiye gusenga umuntu nyine ngahita amubwira ibyanjye, amubwira n'ubuzima bwanjye, arampamagara. Amamagaye arabimbwira, arambwira ati ariko ati ko mfite amakuru atari meza, ikigaru ukora iki? Ya nibyo ntago wabimenya, ndi gushaka amafaranga, ndi mu kazi kose. Nambwira ngo ibyo ubamo ndabizi. Nanjye yambwira ati ariko ushatse wabireka, kuko hari umuntu wambwiye gutya na gutya. Okay, ndavuga ni nta kibazo, ngiye cyo nshaka ni amafaranga, nimfa nzapfe nta kintu bimbwiye. We rero ahita agira umutwaro wo kunsengera, wo kwinginga Imana. Yakomeje gusenga, njyewe rero ntibyagira icyo bimbwira. Rimwe rero kuko numvaga nanjye ngeze aho numva amazi abagabo, nza gupanga kubivamo. Abantu ubu ngiye gukorera amafaranga mu cyumweru kimwe, mu kindi nzabivamo. Hanze kubivamo, abantu bose twahuraga, uwamaga menshi yamaga 3, amaga menshi yamaga 5. Ubwo n'ubundi amafaranga nta kintu amaze. Kurara si ubwo byabaga arangara? Ni ukuvuga ngo urumva, kuko nabaga napanze ngo ngiye kubivamo, sinzi ukuntu byagendaga. Niyo nabaga naraye, niyo nabaga nagiye ku masaha, nawandengerezaga 5,000. Mbese nahisemera nk'umuntu ugiye hasi muri ibyo nakoraga, kuko nabyo nabyita akazi kanjye, kuko niko katumaga mbaho. Rero ku munota wa nyuma numva nshaka kubivamo, twajyanye n'umuntu tujya ku Gisenyi. Tugiye ku Gisenyi antayo, turararana dukora ibyo dukora, arangije antayo. Navuye ku Gisenyi n'amaguru, ntahe naho i Kigali. Ni ukuvuga ngo n'amafaranga nitwaga ko mfite mu ntoki yarayanyambuye, na telefone arayitwara. Byaturutse kuki kugira ngo akwambure? We bari baramubwiyeho amakuru bagenzi banjye,
kuko twari tumuzi bamubwiraho amakuru ko atari muzima ko yarwaye se ko yanduye tugezeyo rero kuko bari barabimbwiye ariko yatangaga amafaranga menshi kuko bari barabimbwiye nanga ko dukoreraho nshaka ko dukoresha agakingirizo nawe arabyanga abyanze rero ndamureka turanywa turasinda njya kurara mu kindi cyumba mu gitondo havuye muri cya cyumba twari kumwe asanga nahavuye bamwerekaho aho naraye ansangamo turabanza turaganangira ngo aje ngo tuganire yemeye ko dukoresha agakingirizo ariko yari yabyukanye izindi ngamba nshya icyo gihe yemera ko mukoresha agakingirizo ariko uguha amafaranga yari kumwe 150 rero narabyanze kuko nari nzi ko afite ikibazo atanyambura telefoni anyambura n'amafaranga nari mfite arangije ahita yatsa imodoka yarigarukije nanjye navuyeyo n'amaguru naraye iminsi ibiri mu nzira ngera inaha nyine nsubira mu rugo aho nabaga abashuti banjye mbatekerereza ibyabaye barangije barambwira bati rero akazi karakunaniye wowe ntushaka ukareke kihorere ukavemo nanjye ariko kuko nareba nkabona birananiye ayo nakoreye niyo nabayabikaga nahitaga mpura n'ikibazo gikomeye y'amafaranga agahita agenda nkahura n'umuntu twahura n'umuntu twagiye gusinda ayo nakoreye bakayanyambura mbona koko ka kazi karanze namfata umwanzuro wo kubivamo nuko nabivuyemo ariko ntabwo nabivuyemo neza ngo mbivemo birangire ese nshaka akazi ko mu rugo ahubwo ni rero gutwara abagabo nibwo bigiye kuzanyorohera nzajya njya mu rugo rufite umugabo nibwo bizanyorohera neza nzajya njya mu rugo rufite umugabo hanyuma uwo mugabo nzajya mugira ikigusha ndetse nshaka akazi ko mu rugo abyibuka niga gukora ku kazi ko mu rugo agiye gukora hano igikondo muri ya midugudu yo kwa Ruhugira ho rero hari mu bakire bari abantu b'abagande bakomeye bafite amafaranga ariko umugabo wawe yari inzenge yakundaga gutanga amafaranga rero noneho nahise nkora ako kazi k'uburaya ariko ka bucece nta muntu ubizi abantu bagira ngo naranabiretse bagira ngo nanabivuyemo ariko nazi iwawe nakubona nabona uri mwiza nahita njya gushaka umuti wo kwisiga ku buryo nzakuvaho mpaye n'200 ndashaka rero nkwibarize tugeze aho ngaho kuko iriya miti irakora iriya miti indaya ziba ngo zifite ku buryo zirarura umugabo ku buryo azimu ku mugore we irakora ariko nanone biterwa n'umupfumu wagiyeho ntabwo bose ari kimwe hari ababa bashaka kwirira hari nyine n'ababa babirimo neza kugira ngo bazabone abakiriya uwo muti wuguraga nk'amafaranga nawuguraga 100,000 ubwo rugo wakoragamo ugeze uryamana n'uwo mugabo wabo se twa none se urumva umuntu wawe wamusize umuti yarangiza akagucika ntabwo yagucika muri nk'amafaranga angahe namuri 300,000 ujya kumugusha rero byatangiye gute ubu buvuga ngo iyo wisize uriya muti umuntu arakureba agahita abona mbese uri nk'umugore we cyangwa uri nka sheri rero kuko umugore we ntabwo yakundaga kuhaba kenshi yakundaga kuba yagiye ngewe rero iyo miti nayizanye n'ubundi yagira ngo umugore we arahari ariko bwacya mu gitondo twararanye agasanga ninjye turi kumwe byose yagiye kuziro turuva kubimenya nanjye ndi mu gihe cyo kugenda kuko nari maze kwibonera amafaranga nashakaga nanjye nari mu gihe cyo kugenda ubwo se umwaryamanaga yabyaga ntabwo twahitaga tuvuga ngo agiye kumpa amafaranga kuko urumva hari ukuntu ubanza ukigira inshuti n'umuntu hanyuma icyo ukeneye cyose ukajya ukimubwira icyo wifuza cyose ukakimubwira rero ntabwo twaryamaraga ngo mbwire ngo mpereza aya mafaranga oya twararyamaraga turi nk'inshuti nyine nk'abantu bakundana ariko nkazamutega umutego avuga nti ngiye ndashaka iki ngiki kandi kigura amafaranga ya nayo agahita yampereza ubwo buryo nabigenzagamo ariko iyo najyaga kuva n'aho hantu ntabwo nagendaga nta kintu ntwaye yabwo ari televiziyo nziza narayitwaraga yaba ari n'intebe nziza nka none bivuze ngo muri kariya kazi k'uburaya utibye ntiwanakira oya na telefone twarazibaga impamvu tuba tuvuga ibi ni ukugira ngo nyine
abantu bamwe na bamwe bajye banamenya n'ubwenge banajijuka kuko ari ukuntu umuntu ashobora kugera mu rugo rwawe ukagira ngo ni umuntu uje kumbaje ari satani cyangwa se ari dayimoni yigendera. Rero urumva njye nabaga mfite abandi bakoboye hanyuma nabo n'igihe cyo kuba ngo kirangiye televiziyo tukayitwara, intebe tukazitwara, ariko ikintu kibabaje n'undi amafaranga nta kintu yamaze nta kintu yigeze angezamo. Rero nagiye mu ngo zigera aho muri eshatu ariko utwara abagabo bana kandi nkanabiba amasakoshi. Ndabyibuka igihe kimwe hari umumama wajyaga acuruza amasakoshi ya kuri Dubai igeze kuzizana ari nka 50 nanjye ntururamo 10 ndagenda njye iwacu ku ivuko murumuna wanjye we yari yaramaze kubimenya iyo nageraga we yarihishaga ko gatoya ntabwo nakureba mu maso n'ibintu uri gukora nkagenda nkazigurisha narangiza nkagaruka. Rero kuri finali njya kumva ibyo byose mbihaze njya kumva mvivuyemo umuntu yarantangiriye ndi kugenda mu nzira arambwira ati ariko se ko mbona n'ubundi ibyo ukora nta mumaro bikumariye wabivuyemo ahubwo ni wowe uri umusaza nabivamo se gute. Arangije arambwira ngo umva Imana igiye kuguhana igiye kugukubita ikinyafu nimara kugukubita ikinyafu nyuma yaho uzagaruka uyikore. Ndamuseka cyane abantu ba cya mbere barukure ni abasazi ikindi cya kabiri barukure ni abakene nabasabirize nta kintu bagira usurambira ibyo ngo bigende bite nyinda mufata nk'umusazi ariko kuri finali koko byaje kumba wabonye bikorera mu maso y'umuntu. Nahuye n'umusore arankunda nanjye ndamukunda ndeba abagabo bose banciye imbere n'abasore banciye imbere muri icyo gihe nta rukundo rwabaga rurimo cyakora nagiraga umuntu umwe niyumvagamo wazaga tukaba twasohokana ariko nkamusohokana ku yanjye ariko nawe byarangiye tutagize icyo duhuriraho. Rero mu kuva muri ibyo byose cyangwa se mu kugira ngo ako kanyafu k'Imana nkagera aho nk'uwo muntu yari yabimbwiye nahuye n'umusore yari umwogoshe arambwira ati ndagukunda kandi uri inshuti yanjye rwose numva tuzanabana rura kubana ariko nkavuga oya turamutse tubanye na mvuye muri ubu buzima bubi. Arankunda nanjye ndamukunda dufata n'igihe tujya gukodesha inzu dukodesheje inzu ahita ntera inda. Urumva ntabwo wasubira mu ngo z'abandi ufite inda ntiwasubira mu buraya utwite yanenda amaze kuyinterana muri ya nzu ikinyinyi ayintama aragenda ntangirana na nyina w'inzara nyina w'ubukode no kwambara ubusa kandi mwibuke narakoraga nkabona n'amafaranga menshi ariko ntabwo nzi ahantu yajyaga. Kuki utagize umutima we gukuramo iyo nda nk'uko wa mugenzi wawe yajya gukuramo inda? Oya ntabwo byari gukunda kuko buriya iyo Imana igushaka igira ahantu gutegera ntekereza ko ari cyo cyatumye hari Imana ingarura izi saha nkabameze wenda uko nguko mubona ntambaye za ntuza zanjye cyangwa se ntafite na bya binuza mu mutwe nk'uko nabigiraga. Ntekereza ko ariho Imana yari itangiye kunyifatira cyangwa se kungarura kuko ntabwo nigeze ngira uwo mutima. Yari umusore w'ikibungo mbiganiriza umuntu arambwira ati abanyakibungo ni abagundi nubwo atagutwara ikazakuroga ndavuga ngo ya nabaye umurara ntabwo umusore azanshira ntabwo twabaga ikinyinya agakorera kimihururu navaga kinyinya n'amaguru nkataha kimihururu agenda nasanga afite telefoni nkahita nyimwambura nkagenda nkayigurisha nkahaha nkarya nasanga afite urukweto ruzima nkahita ndumwambura nkarugurisha nkahaha nkarya ahubwo ntubu ni njye nawe. Kuri finali rero noneho njya najya gusubira kuri ya suka navuyeho mu cyaro nza kubaririza amakuru y'iwabo ariho nanabyariye umwana wanjye mukuru mukuru mfite atari abangaba tubana hano nza kubaririza amakuru nshaka nimero z'iwabo ndazibona. Umuntu arambwiye ati wowe uzaze ku bwenge ntuzigere ubabwira ko uje. Umusore yashidutse nageze iwabo naguze imyenda y'umwana ngo utwo nari nkeneye ndangije mpita nteganya ikibungo ngeze iwabo banga kunyakira nyina arandeba arambwira ngo abashyitsi tutateguye ntitujye tubakira. Ndabyihangana ariko kuko nari nzi ko nshaka kubanza kubyara njye numvaga nshaka kubyara umwana nkamubasigira namara kumubasigira nkagaruka i Kigali baranyanze ariko ndihangana ndakomera. Umuntu rero aza kundangira arambwira ati ahangaha tujya tuve inaha tukajya gusenga ariko tugenda iminsi ibiri tutaragera aho dusengera ntabwo nta kindi cyo gukora
akayambaza isengesho akajya banjya mu gusenga asenga Imana ikamvugaho najya Imana ikamvugaho ariko kubera ko nari narihebye narabaye mubi nakigira amavuta kurya kwari ukujya guhingira amafaranga naragendaga nkafata ibyate niko babyitaga bakama bibiri cyangwa icyatanu hanyuma tukarya rero nza kubyara maze kubyara ubu muhungu aza kuva I Kigali arangije abwira iwabo ngo mpamvu uyu ni umusazi muzamukure hano uyu ni n'igisanga ntabwo njyewe nemera ko twigeze tunamenyana ariko yari afite ibyangombwa biranga iwabo n'amafoto kigerayo nicyo kintu cya mbere naberetse abwe ni njyewe ndi umukazana wanyu nibyo nabikuyeho baravuga bati koko ariko banyicisha inzara kuri finale rero narabyaye maze kubyara umusore ahita yongera agaruka I Kigali ansiga aho ngaho iwabo ndabyibuka nyina yampaye ibyo kurya ariko abima yashyizemo izindi gahunda nyine kugira ngo byibura mfe nanasiga umwana ariko sinagira icyumba Imana irandinda rero urwo rugendo rw'aho ngaho nibwo bwatumye bwa buzima nabayemo bwa buraya butansigiye ikintu na kimwe burangira mera nk'utangiye ikindi cyiciro ubwo nari ntangiye bundi bishya umusore yagiye I Kigali araza yiberaho ariko iyo yazaga uyu munsi nanjye namugeraga hejuru ubanga twahoraga tumeze gutyo nabyo nza kubona ntacyo bizamarira abo bantu rero banjyanye gusenga navuga ni wenda gusenga bizanduhura bizanamfasha dukomeza gusenga ku munota wa nyuma nza kuza ariko nzana na wa mwana ubwo ntabwo ndi bumusigire iwabo oya ngiye kumujyana I Kigali ningera I Kigali ndamushaka ubundi mumuhereze neza hanyuma nkomeze ubuzima bwanjye naraje rero ndamubona turanaganira amwereka ko nta n'ikibazo dufitanye anjyana ahantu ngangurira ibyo kurya ndangije mpita mutereka umwana ku bibero kigiye umusigiye umwana ufite ibiri yari akiri mu kwibera ariko njye ndanumva mfite umubabaro kuko mushuti wanjye arambwira ati ubuzima bw'I Kigali ntuzabushobora ntufite iwanyu ngo uzajyayo kuko n'abahari ntibagukunda ntibazi n'iyo uyu mwana amufata umumuhe numara kumumuha ushakisha akandi kazi Imana izagira uko bigenza afashe wa mwana ndamumuhereza maze kumumuhereza yahise nawe amukomokana amushyira iwabo kumushyira iwabo nyine baramureze nagiye kumureba rimwe ntabwo babanza kwanga kumuha ariko naraje ntangira ubundi buzima umuntu andangira akazi yari akimuhurura bwo gukora amasuku ndagakora sinasubira muri bwa buraya ndagakora ariko uko nkakora nkajya no gusenga gusa bya bintu nyine twabayemo bitajya bituvamo muri Imana itaragufata ngo dufate neza ubundi bya bintu biragaruka wongera gushiduka wabikoze rero ako kazi naragakoze ariko nkagira abantu bankunda n'ubundi sindeke kuryamana nabo kuko umuntu yazaga abona nta gihumbi ndi bubone n'ubundi twararyabanaga kamerana bibi kuko urumva nakoreraga ukwezi kandi mbere nakoreraga nakoreraga ku munsi abana noneho bana bandi babiri mu bana aba bana babiri rero tubana urumva uwo nguwo yari yanditse nakomeje ubwo buzima bundi rero nza gukundana n'umuntu ariko dukunda nawe numva mukunda gusa we yari afite uburyarya ntabwo yari afite kunkunda ariko twarabanye turabana mbona nta kibazo mbona harimo urukundo ariko burya Imana itakweretse umuntu ntabwo wapfa kumumenya aza kuntera inda antinda igiye kugira amezi icyenda aragenda ajya mu kazi hanze n'umusirikare aragenda ajya mu kazi ageze mu kazi ahagarukiye yanga kugaruka mu rugo uba ngo nabyaye adahari njyara tutavugana ariko urumva yari yaramaze guhinduka
mbyara tutavugana, mbyara tudahuza, hanyuma rero kubyara uwo mwana wanjye wa mbere, noneho nibwo ibintu byose nabiretse, byose ndabirekanye ku rusengero. Uwa mbere nkaba ndi mu rusengero, uwa kabiri nkaba ndi mu rusengero, mbese ndagenda mbuwo mu rusengero. Ariko nabwo nubwo nabaga ndi mu rusengero, hari igihe irari ryangaga, nagenda agacupa nkagasomaho, kandi nagaruka nyine nkanasenga. Nabona nyere ibyo bitatu urumva nubwo yari yaje twara nabanye, ariko ntiyakoraga inshingano z'urugo. Nawe nkamuhereza ariko nkajya no gusenga, kuko no muri iki gihe biriho dufite abantu bakorera Imana kandi babivanga n'ibyaha. Gusa icyo nshima Yesu nuko yabimpuye. Rero byaje kugera aho umwana avuka umugabo adahari agira imyaka 2 n'igice. Ariko ubwo nari maze gukizwa, naramubyeye nkimubyara, ndebye ukuntu inzara inyishe, ndebye ukuntu basohoye mu nzu, ndavuga ngo ngiye gukizwa neza. Agenda noneho ndakizwa neza, njya mu rusengero ndasenga, bakajya bansengera nkabona umuntu araje amusembuke, ko nari narabaye nabi, bansengera nkabona umuntu anzaniye isukari, ndavuga ngo ngiye gusenga noneho by'ukuri nsenga Imana, kuko ndi kubona Imana ko igenda ikora imirimo. Ariko icyatumye mfata uwo mwanzuro ni uko nagiye mbona bene data banyiyegerezaga, bakumva ibibazo nahuye nabyo, bakavuga bati ntacyo, ngwino tuzajya tukurwanaho tugufashe. Rero umwana agize imyaka 2 n'igice nakomeje gusenga, ngiye kubona mbona wa mugabo aragarutse, ariko ntabwo yagarutse mu mugambi w'Imana. Oya, ntabwo byari iby'Imana, ahubwo ahari simbizi, gusa ikora icyo ishatse kandi ikora ikiri ku mutima wayo. Yaragarutse agarubyaranye undi ari iyo ngiyo ikibungo, nta nubwo ntabwo duherukana. Yaraje ahita antera indi nda ya kabiri, ariko aza njye nari naraye mbirose, gusa kwihangana birananira. Numvaga ndi bumuhakanire, nkavuga ko byarangiye njye nawe twarangizanyije, ariko kwihangana byarananiye. Ndamwakira nyine, araza ajya mu rugo, twamaranye amezi ane, yazanye ibindi bikoresho, ibintu bizima byose arabizana. Mbese ibyo numvaga nyine yarabizana, ariko nasenga umva nta cyerekezo cye gihari, najyana n'abandi gusenga umva nta cyerekezo cye gihari. Abana toya ubu ni iby'abahanuzi bari gushaka kunzengereza, ndatuza. Ngize tubanye amezi ane nibwo nagiye gusengera umuntu igikondo ampamagaye, umugabo ahita azana imodoka apakira bya bintu byose yazanye. Ibyo yazanye nibyo yatwaye. Sinamenya ko agiye gushaka umugore, ahita agenda ajya kubana n'umugore bari kumwe. Umuntu arahamagara arambwira ati se ko umugabo wawe yimutse, kuki utatubwiye? Nawe moto yahamagaritse uyashinga ibirenge yagiye. Numva umubabaro uranyishe, ariko n'ubundi nkomeza gusenga, kuko nari nabonye ko mu rusengero harimo inshuti nziza. Burya umuntu ukugaburira inzara yakwishe, umuntu uguha akambaro ntako wari ufite, umuntu ukwambikira umwana yari yambaye ubusa, uwo muntu aba ari umuntu muzima. Numva rero ngomba gukomeza gusenga. Yaragiye ntibyanshi intege. Ubuzima bwarakugoye, urumva warabaye mu buzima bugoranye. Ubu buzima noneho bw'uburaya n'ubuzima bw'Imana bitugereranye, turi kugana ku musozi utugereranye. Rero ubuzima bw'uburaya buragoranye, kuko nta cyiza kibamo, nta na kimwe. Hanyuma rero ubuzima bw'Imana nubwo wenda hataburamo intambara cyangwa se hataburamo ibigeragezo, ariko nza gusanga ari buzima. Kuko urumva nabyaye umwana wa mbere, mbyara n'uwo wa kabiri. Umwana wanjye wa kabiri mfite yavukiye amezi 8, ubu nta kibazo afite, ni muzima, kandi abandi baba n'ibidebile. Ntekereza ko iyo njya kuba ndi hahandi mu byiza, nashoboraga kumubyara agapfa. Ariko nagiye mbifashwamo n'abakristo twabanye, n'abakristo twasenganye, numva ko mu Mana harimo ikintu kizima kandi gifatika. Nanjye ndakizwa, menya Imana, ubu narakijijwe neza. Ntabwo wambwira ngo aha hafi ujye hariya, oya, ntabwo nakwemera. Kuko bizisa kibonye n'umugabo musengana cyangwa umugabo wongera kukunda, ntabwo kandi agakunda n'abana bawe, ntabwo wakongera kwifuza gushaka. Rero ubundi iyo dusenga tugenda tumenya amakuru, ntabwo namwanga, kuko ndacyari muto kandi nkeneye andi maboko. Ntabwo nzahora nkeneye amaboko y'abantu bambwira oya, nkeneye andi maboko tuzahuza tugashyira hamwe kugira ngo n'iterambere mbese rijye imbere. Ni wa ngo
ubuzima bwo muri iyi mana naje gusanga buruta ibindi bintu byose biba ku isi. Uretse ko hari abantu babijyamo ugasanga barabivanze, ugasanga abantu baranyiturutse, ariko ubuzima bwo mu mana naje gusanga ntaho buhuriye n'ibintu tuba mu byo mu isi bisanzwe. Turi kugana ku musozo, ni nk'iki wabwira abantu bari kureba kino kiganiro cyawe? Rero ikintu nabwira abantu badukurikiye, icya mbere kwizera biraruhura. Kuko iyo nahuraga n'umuntu akambwira ngo mbivemo Imana izangirira neza, ntabwo nizeraga ko bizashoboka. Nizeye rimwe rizima, ndavuga nti ibi bintu ngiye kubireka, hanyuma nkurikire Imana, hanyuma nizere. Rero naje gusenga kwizera ari icya mbere, hanyuma kandi ugakizwa neza. Kuko niyo ukijijwe nabi bigutera umwaho, niho hahandi ugenda usubira inyuma, niho hahandi ugenda ugwa hasi ntunatere intambwe. Rero bisaba ngo ukizwe neza, kuko ubu izi saha nababwira ngo nta wundi muntu n'umwe ngira umfata amaboko. Oya, nawe nta muvandimwe wambwira ngo ukwezi kurashize akiri mirongo icumi. Oya, nta n'umugabo ngira wambwira ngo ukwezi kurashize akiri makumyabiri. Oya, nta n'undi muntu n'umwe usibye ba bantu Imana igenda ikoresha muri iyi myaka maze nkijijwe. Ni ba bantu Imana igenda ikoresha, ni ba bantu Imana igenda ihata, nase ba bandi twabanye mu buryo bwo gusenga, ikabacira inzira, ikabahindurira amateka. Rero njyewe numva gukizwa neza bituma umuntu abona umugisha, ndetse bigatuma umuntu agera ku rwego rukomeye. Hanyuma kandi nkabwira n'abandi bantu bakizwa, ariko gukizwa kwabo bagakizwa babeshya, kuko nabo babaho. Aha ngaho ukaba urimo neza, ariko hariya bigaragara yuko ibintu byanze. Rero nabo ndagira ngo mbabwire ngo iyo ukijijwe neza ibyo waburiye mu bantu, Imana irabiguha. Iyo ukijijwe neza ubuzima waburiye hariya, ububonera mu Mana. Hanyuma kandi nkabwira n'inshuti zanjye izo zikora umurimo nk'uwo nigeze gukora, azibwira ngo zisenge. Kuko nanjye icyamfashije ni uko nasenze, nkanasengerwa kugira ngo mve muri izo nzira, kugira ngo mpindurirwe ubuzima. Ubizi isaha nubwo wenda uyu munsi twaburara, ariko ejo turarya, kuko Imana ifite amaboko. Hanyuma kandi nkabwira n'abakozi b'Imana bagenzi banjye, nabyo ntabwo nabyirengagiza, nabo ndagira ngo mbabwire ngo bajye bagira ibintu buzuza, cyangwa se bajye bagira ibintu bagenderaho. Muri iyi minsi heza ikintu cyo kwishakira ibyo kwimurira, cyangwa se kwishakira ibyo kwirira, kandi ibyo bintu ntabwo bikigezweho. Igihe rero turimo hagezweho kugendana n'Imana by'ukuri, ibintu byo kugira ngo dusengere abantu cyangwa tubane n'abantu twishakira ibyo kwirira, ibyo birimo biratapoze. Rero nagira ngo mbabwire ngo bajye mu murongo neza, hanyuma kandi bakorere Imana neza, batayibeshya, batayiryarya, nabo izabaha ibyo bakeneye kandi izabaha ibyo bifuza. Reka tugushimire ku kiganiro kiza uduhaye, reka tunashimire buri muntu wese wafashe umwanya we akaba ari kureba kino kiganiro, reka tunamubwira ngo amahoro y'Imana akomeze kubana nawe. Njye nari Emmy Atuman, ibiganiro byacu kuri Musana TV nakagaruka. Bye bye, ciao ciao.